turishimye cyane kuko n'ubwa mbere kwanza ikipe y'igihugu y'u Rwanda ya Beach Volleyball Senior igeze muri aya marushanwa ikaba inabaje kwitwara neza igahe tukaba tubibonye itike yo kujya muri kimwe cya kane ni byishimo kuri twebwe kabisa ntago nabona uko mbivuga twabibonaga nubwo Maldives yadutsinze ku manota make twabonaga ko harimo ikibazo kuko uko twatangiye match kirere kimeze ntabwo ariko cyakomeje hajemo umuyaga bituma yaba block yaba defense byose bipfa ariko twaje tuvuga ko byanze bikunze tugomba gutwara iset nicyo cyadufashije kuko mwabibonye ni set ya nyuma yatugoye ariko birangira tuvuze ngo tugomba gutsinda byanze bikunze kandi biraduhira ni Imana yadufashije ariko shimeye n'abafana bari hano bose bari baje kudufana tukadufite abafana beza cyane.